yibyo saha Pasiteri y'ibisaha bakamukubita kumukubita mu maso y'umukunzi wawe ngereka ngo byose nta muntu uzankubita sibyo YouTube yanjye cyane yanjye ntago ari abatinganya ntago ari abatinganya ariko abenshi n'abatinganya ni nabo bantu nabafasha rega oya sinuko ujyamo se wigendeshwa ejo ntago byoroshye ariko nyine yajya aho ushaka ubwo ujya aho ushaka ubu yajya kuzana umugabo wawe ko babaye benshi se hoshi kirapfiramo hano nyine ureba buraziritse nyine ntabwo bwagenda buraziritse ntabwo bwagenda iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wewe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5 Misadona Manzi nk'ibisanzwe nkuko musanzwe mubona mu mihanda mu midugudu mu mikoki mu yubaya muri quartier hose nirukanka ntagomba nasaza ahubwo mba ndiko bashakira amakuru 5 ku kandi rero muri makeya ndi hano mu makuru ku Gisenyi niba muhazi ndi kumwe na cameraman ntabandi turi kumwe ne cameraman gusa ikintu cyanzanya hano mazi mensi nirukanka kuri Matsiko bitewe n'ubusazi bwe cyangwa se nshaka ko yahinduka kareka biriya bintu yirirwamo uko biri kose byaranze ubakakanya rero bambwiye ko aherereye ku Gisenyi ariko kibazo gihari nuko ngiye nkimubona ko nageze hano ndamubaririza iyo usanzwe ujya kuri YouTube abantu babakuzi noneho ngeze hano ndamubaririza maze kumubaririza rero bambwira ko ari hano mu mazi ari koga rero mu byukuri niba yaraje hano ku Gisenyi kuri refreshinga ntago mbizi niba yaraje hano ku Gisenyi gukora iki nabyo ntago mbizi turabimenya turi kumuganiriza nguriya niyo mpamvu nshyizeho kamera nguriya mu byukuri murabizi ko mwiruka inyuma ngira gute kugira ngo mbashe kumugarura agahinduka kareka biriya bintu byaranze rero hano mu mazi nihancikiye ni wasa nk'uwancikiye sinzi uburyo ki Matsiko ndi bube namugeraho kugira ngo tuganire ndaza gusaba rero cameraman nawe yigire hino dukurikire amakuru yandi Matsiko meze bite mwana ngwino tuganire umushow baba we ngwino tuganire manya none meze komera kandagira hano ohoshi umeze utese meze neza komera rero naje koga baje koga yego hano ku Gisenyi naje ku mazi ku Gisenyi oya da nashaka koga yego ntago wajya mu wagwamo ntago najyamo nagwamo kandi mfite n'igisebe nyine urabona mfite igisebe hano tatimo koga ni ikivira ni Kongo oya da hose hakurya ni Kongo hose dore umuzungu cameraman dore umuzungu dore no muzungu urimo koga ngari muri koga na se urimo koga na n'umuzungu nyine oya da nawe no mutsinga oya da no nunguye yacaye n'isi kuri umwe kuza kunsanga ku mazi none nge nukuri bambwiye ko ndanakuhiza Kigali ndakubura bambwiye ko maze icyumweru waratarashije Kigali naravuye muri minsi nibereye Rubavu oya da yego abantu bose barambuzemo kumika bakamba barakakubura bankura he bagukura bambona he gahore ntabwo byoroshye gukorana n'abasazi niko bimeze gusa uko biri kose nanjye ndakomeza oya ntago mbishaka nge none se
hariya hakurya ni ku mashyushyu. Ni ku mashyushyu. Amazi yaka niho muba muri. Ayo mazi yose abashyushye. Hano amazi. Hano abashyushye nta kibazo. Yego. Hano ni ku mucanga. Ni ku mucanga. Yego. Amanga data. Abivamo se. Hano twatwebereye ku mucanga. Oya da. Yego. None se genda shaka wenda kumenya umusaza oya si gushushanya imitima no umutima oya da no umutima wawe n'umuzungu wawe gusohoka yego uje ko kurya k'inyama hari birenze oya nose cyo nshaka neke icyo nshaka nyifuza ndashaka gusobanukirwa neza uko diro zihagaze nyine diro kono zihagaze sibyo urumva subizi ko mubyize kuri se yego nukuri njyewe umuzungu aransokanye arambye ati njyewe amatsiko ndawukunda nakwishimiye wenda basi ujya amazi reba ntabwo njyamo nengeye kugira ngo wenda azakuka tuganire yego yego nkuko nta kibazo umuzungu aransokanye arambye ngo ashaka kunjyana ku mazi yego sibyo aratukuye none makumya ngashaka kunjyana ku mazi ngashaka kunjyana ku mazi beze nk'akano ndavuga ati ntabwo washaka kunjyana ku mazi mbyange niba ati se n'abantu banjye bazambura nyine tu mu mujyi wa Kigali ambye ati bihore nabirenze uno twegeye ku mazi nayo nyene zira hano ku mazi ku Gisenyi twatwara ifi kuko ifi zirahari ubwato burahari nta kintu kidahari muri make yego none se matsiko ubu muri make ubona bino bintu bisobanuye Oya ikintu bisobanuye ni ibyishimo n'umunezero kuri njyewe nta kindi nubwo akangaje hano ku Gisenyi ubu ngubu ndumva ari nk'ubwa kabiri ubu umuzungu ikintu yagushukishije no kukozana ku Gisenyi iyo nzanya ku mazi none se reka tuvugishe kuri igara ubwo uramubona yaje ku mazi kayisara ubwo uramubona dumba ubwo uramubona ese aracyari umutinga none atumutinganye n'iki biriya no gufera ntago ari umutinganye ni prank apanze naga mana cyari umutsinganye nakababeshe bro reka nuko nzakoreka video ndimo kunywa nawe inzoga anywa inzoga nyako nuko kibano babajyo bakabafira ngo ndasenga ndi pastor wawe bameze nkanje uvugisha kore ni pastor kuri YouTube ni pastor kuri YouTube ari kandi abani mu kabari ejo ni nago bamukubitiye yibyo saha pastor yibisaha bakamukubita bakubita mu maso umukunzi wawe ngereka ngo byese ko nta muntu uzankubita ibyo uzazanirira show yanjye amanya ko reba noza njyewe uzajya wirasho njyewe show n'abazungu ikaragatire dore oya mabuno yakomeye kwera amazi nagira ngo yakoroha rutinirwa ndakunika muri amazi navuga ukuntu rwahagaze yego nutira ndakwinika mu mazi harimo amazi ruhagarara cyane ko runga winsakoreza nuko reka rero ibyo tubivaho twiganirira muri makeya Bera se umufite iki yega oya Bera nta gahunda mufiteho kuko Bera umwana yitabye Imana sibyo mu kwitaba Imana nanjye ndabati kujya nduhike no mu mutwe gize amajwi wa muzungu ambye ati wowe tugenda twiruhukire unaruhuke mu mutwe bitewe n'ikibazo cya Bera cy'umwana wawe wabuze kandi wamushakaga nanjye ndabati umwana yabuze nanjye reka nigiye ku mazi kuko niyo mazi anantwara ye kuntwarana na stress wenda bikarangira gutwara se ubwo waje mu mazi uvuga ngo ugiye kwiyahura oya nabyo wana kwiyahura kubera igize hari dutekereza ubuzima urimo n'ubuzima wenda n'ukuntu abanyarwanda bagufata ukumva wakwiyahura bikarangira kuko harimo abambona nk'umusazi abandi bakumva ko mfite ikibazo mu mutwe kandi njye ndi muzima mu shere sibyo bikumva ko wakwiyahura bikarangira ariko njye ntabwo nshaka kwiyahura sibyo yakwiyahura ute n'umuzungu wagira ngo oya ndamusangayo mu kanya yego nuko sinzi ukuntu mbabonye ndavuga ati kugira ngo wenda tukureke ukomeze winjoyinge aracubiye nyine arimo kogeramo hasi yego buriya n'ubwato buri hakogereye uriya ni wishiri wawe uriya ni shiri wanjye turi kumwe muri iyi minsi oya da kugira ngo tukureke wenda wisanzure nicyo wabwira abantu badukurikiye ikintu bibyara abantu badukurikiye kuri social media ngiyewe matsiko keza harimo n'abagukunda wenda harimo n'abagukunda oya harimo abankunda cyane kuko abenshi buriya n'abatinganye sibyo akurikiye YouTube yanjye channel yanjye ntago ari abatinganye ariko abenshi n'abatinganye ni nabo bantu nabafasha rega buriya abadiaspora bose bari hanze nabo badufasha n'abatinganye gaho wenda agira ikintu ubwira abadukurikiye ikintu nabyo abadukurikiye ndabakunda cyane ko muradushyigikira sibyo kandi mukoze mukora subscribe mukoresha kuri comment musharinga bigere mu mande n'impande
zigiye zitandukanye muri ibyo bihugu by'abaturanyi bacu ngenda bakunda cyane nzabahoza ku mutima nanjye mba naje kwinjira n'umukunzi wanjye kandi Imana isose bahumugisha ese uzi koga uya nzi koga uzi koga amatsiko keza siya reka nivyo oya da nusurambazi uzi koga none so uzi nusu wajyamo hano utazi koga ugature ugature oya sinuko ujyamo se wigendeshwa ejo ntabwo byoroshye ariko nyine uyajya aho ushaka ubwo ujya aho ushaka ubu yajya kuzana umugabo wawe ko babaye benshi se hoshi kirapfiramo oya da abaye kujya kugonga ibuye uzi ko uzi koga burya uzi ko uzi koga ndetse komera habaye nka madamu Samaki koga nk'ifi cyose birakureba oya none se reka mubwire reba abakobwa beza bari Rubavu reba abamama beza bari Rubavu nababonye wababonye nabatara abamama beza Rubavu abamama beza bavuga ikigoyi hano reka nkukute story abamama twari tuvuganye hano ndamubyata amakuru sinzi ukuntu bavuga ngo nimba ari ngari njyewe ijwi ryabajyanane narakikanyurira bavuga ikigoyi nabikunde ngo ni nimeje none nzi ko ariko hano umutungo nakore sabusirebu yavuga ngo ni sabote muri sabote cyane sabone bya sabone ngo ni sabote yego none se ikintu cyiza cyagushimishije hano ni iki ikintu cyanshimishije nuko nibereye ku mucanga none se kuri kwirukanka ujya ngo tuganire wakutse ku mucanga muri kirankoreka ibyiza biri hano hari umucanga hari ubwato buri kimwe cyose ushaka no ku mazi kirahari kiba kiri sibyo ibintu byadegaje nta bintu ngira nawe none se ikintu ugiye kunyereka ni ikihe matsiko hoya se hoya da hano nyine ureba buraziritse nyine ntabwo bwagenda buraziritse ntabwo bwagenda tukutane deni n'intoza n'indabana nyine icyo bishatse uragashya gutya sibyo gutya ugahije bukagenda sibyo ukagashya gutya ubonye ugashije bukagenda ntagaruka none se bajya bambwira ngo hano hari ifi ya danje iryoha kubi yego hano ushaka ifi hano ifi bihari nziza rwose na mayoneze imeze neza cyane oya da none se mayoneze ni Kigali ntizihaba oya zirahari ariko nubwo zarusha zinaha ku Gisenyi hano ku Gisenyi haba hari mayoneze nziza cyane ifi nini iteye amashyushyu ushaka kuruhuka haba ari ibyumba ikindi uretse ubwato n'ifi ikindi kintu cyagushimishije hano ni iki ikintu cyanshimishije cya mbere ni uko hari umutekano n'amahoro murabizi byabaye ejo bundi amasasu yarahari ako ngo hari umutekano n'amahoro muri make ubu reba turimo koga umutekano ni wose abantu baragenda nta kibazo rero reka tukureke ukomeze wenda winjoyinge n'abantu bawe mwazanye cyangwa se ukomeze woge nta kibazo nashaka kumenya koko byanyabyo niba ari hano umaze iyo minsi bari bavuga ko umaze hafi icyumweru hano waraje kwitemberera muri makeya urateganya gusubira i Kigali ryari oya i Kigali ntabwo mbiteganya vuba kuko ndacyari kumwe n'umukunzi wanjye w'umusanga ariko muri iyi minsi turabipanga nitubipanga akumva wenda kwenjoyinga nyine arabihaze tuzatega tuzi reka rero tukureke ukomeze winjoyinge kandi wakoze cyane kutwakira ntuturwanye bitewe n'ukuntu wabonye n'ukuntu ameze naravunaguritse ivi ryaratatanye n'igufwa yavunike n'ikibuno oya da bayi aho ndebera ye baba we
baba we rero ni hatari ntago byoroshye gusa nyine uko biri kose niba ari byo umuntu aba yarahisemo nta kundi rero nanjye ubwo mperereye hano kuko naje kureba uyu mukoboyi kuko byavuga ko amaze iminsi atari i Kigali yibera muri izi karitsiye rero nanjye sinyibasha kwirukanka sinyibasha gukora akazi neza bitewe n'ibyo muri kubona byambayeho ubu hano igufwa ryo mu ivi ryazanye ibindi bibazo bitewe n'impanuka nahuye n'impanuka so rero sinyibasha kwiruka mwagiye mubibona ko ntakibasha kwiruka mfutse navunitsemo hano renda ninzakira wenda nibwo bizaza kugenda neza rero nuko bigenze ndamubonye kuko ari byo nyine kuko ari byo byari binzanye kugira ngo murebe koko ndebe niba Matsiko koko ari hano ndamubonye rero ku mugani ibintu bigenze neza ndabona nabwo bwato bagiye kubohagurutsa ugiye kuroba mwana ugiye kurobera he tugiye kurobera iri ahirya ku cyumba nese mwaje tukajyana mukamaho kujyamo oya sinshaka kujyamo ahubwo ndashaka ko tujyana mukama ku mafi amafi yo rwose kugira ngo tuyafate abari ihurizo gutya tugiye kuroba isambaza ubu mugiye kuroba isambaza oya da ikiro cy'isambaza kigura ngahe 7,000 gusa ariko ko gihenze se kandi mukirobera kumva atari nko kwitoragura kandi gihenze uri kuzifata mu kivu kuntu byahe oya umusa nawe nuko none urabizi zirahenze isambaza isambaza ni 7,000 kandi muzirobera turazirobera ko ziravuna kuzibona bro oya komye komfata ntabwo byoroshye abantu ntabwo batinya kamera ntabwo byoroshye ubwo nuko rero reka n'ikiganiro tugisoreze hano tureke ko ku mugani yakarenze yagiye kuroba ngo isambaza zirahenze ibintu bya hano nyine ntabwo biba byoroshye no kuzibona buriya ziba zirutse ntabwo ntibyagenda rero icyo ari kituzanye murakibonye nkorera subscribe nkorere share ibiganiro byacu bijye bigera kure cyane nkorere na comment umbwira icyo nshobora kuba nakongeramo cyangwa se icyo nshobora kuba nahindura ni Saduna Manzi ndabakunda cyane.